Ma inka data, turashize none. Kandi ibyari imikino biravamo ibindi. Nta bwoba ufite. Aha. He dey smoke igbo. This man. Tell the voice our mumu. Gasire ziri ku tubazi ko ngo ikibazo bakoze ubundi we. Ko mutuza se bimeze? Gukora icyanga buri. Twari tuje hano kwa mushiki wacu. Kwa mushiki wanyu se n'ibyo wanyu babirukanye, ni ngombwa ngo mufatire icyemezo. Twebwe tugomba kuza hano. Nuko ariho hari umuryango wifashije kandi ukomeye. Dufashije se hano, dufasha imfubyi n'abakene. Wasanga mufata imbabare. Ndebera none. Kinga aho ngaho, kinga aho ngaho. Kwa mushiki wacu. Baza dukubitira kwa mushiki wacu. Nawe rero ngazinga ubu ngazinga ubu ngo yatwirukanye, ntabwo azi ko namwibye boro. Ubuse mu rusengero azongera gusubiza nyenge? Ego, ntabwo uzi njyewe do imfunguzo Kare ubu zose ngubu twaragiye. Sister, wowe cya kibanza yampaye. Yaba amasezerano ahubwo muri kuko bazaba bajya guteka, bizaba tubanza twarure mbere yuko bajya guteka. Imfashanyo y'ibintu bya mbere. Nibateka n'inyama tuziba. Ahubwo mwebwe muri twemba kuri akantu. Ahubwo tugiye kubyibuha. Mfite ibitekerezo. Aha, tugiye. Mwebwe areba ko sister afite ikigabo cy'ikigabo, mureke tuzagisinzirize sister yagize, byose tubipakiye twisubire mu rugo dore ni byiza. Ubundi imfunguzo Bari turazisiga. tuzasanga ba papa barahukanye cyane, bagiye ntacyo barara. Ah, bwo nabone neza. Ntabwo mwebwe twagize Ibijumba nabi. byagiye. Mubyutse mwicaye aha ngaha mwewe. Icara azajya tubyuke dukora. Mubyuke mukora iki se? Ubu hano nta kazi gahari ko kuba mwakora. Ariko aha kari kwa sister wacu. Uzi ko mwaje hano nk'icyorezo. Icyorezo turabona duteye dute? Cyangwa ufuredi ubyihorera, ibyo ngibyo byararangiye. Cyangwa cyari mu mandazi. Ubwo ngubwo twakwirirwa kwa sister, twirirwa dukora imirimo nta mukozi. Ukorera iki se nta mukozi ugira? Uyu munsi wa mwakanga. Ubwo nawe rero uravuze ngo dufite ubwangati, ubwangati ni wowe. Mutabufite se ubu munsi murimo murakomeza. Adukurarita None se gatuwe ahubwo umugabo ubyuka utajya ku kazi yewe? Tumaze icyayi twinywera. Murababona ubundi ibi ni ibiki imbere yacu ubu? Muri ibiki imbere yacu ubu? Ibiki imbere yacu se? Ujye wowe jya ubanza nabanze wirebe, uturanywa icyayi ukabyuka uza kudusakuriza mu kinyarwanda. Twavugaga neza umushyiraho wiwe. Ntaha bigeze koko, reka banze ujye mu kazi, turaza kubisiga. Genda n'ubundi. Wari watuzengereje. Ahubwo tugenda. Muzane twinywere ko n'ubundi. Ahubwo twebwe. Sha, mu nda bitangiye kumera nabi, igira rata. Ahubwo se wa mukozi yatinze kuduha icyayi we? Kagiye kukirebera. Kanjye kucyikorera, apfa kubaho kiriya kigabo. Ubundi kiragira uko rurwaye. Yo kuzazana umugore muranshyigikira. Umugore wowe urazana umugore ufite imyaka. Warabibonye se ko Rega wowe niyo umuntu atanabibona wowe. Turashize. Reka twe guterana amagambo. Ahubwo se wowe uzamujyana? Nta bwoba ufite. Byamuzana hano kwa mushiki wacu. Twe guterana amagambo ari Nanjye simbizi, ahubwo ko dutegereze, yarambwiye ngo agiye kudusanga hano. Uri mbi. Nawe ndumva mu nda rwose atari neza. Ah, sister, turabona nawe twagize. Ubu yageze aya masaha 3. Shamugera umuhamagare, ndumva. Sister we, sister. Ntabwo yumva we. Waduhaye ibiryo hano umuntu Muri iki azajya gitondo abyuka saa 8 zirageze ngo ni mu gitondo hano mujya ryari? Yego ra. None se akazi kuri wose uri hose y'akazi? Hano twahungiye hano tuza cyagenda tuzanira ibiryo. Gira wowe gira. Irukanka. Rega tugiye kuzabyibuha. Iwacu ikijumba cyari kinyize nawe nyibona rimwe mu munsi. God have Ariko wongera urambona do nsigaye Wowe wakubita abasore 4. Byihorere nsigaye numva ndimo. Uyu nguyu wincisha 8 menya Nyamwinganiriza. Mama n'ubireba wowe cyane. Ngeze ku Tanzania. Dusangira ingwe cyangwa ubyihorere. Ahubwo turagira gatanu aho ukoramo rimwe bamara kutureba. Iyi si ibintu byumvikana se? Hano ni kwa sister kandi wowe waje ngo kwa Musaza wawe. Amasaza yawe. Arakariye rero. Cyane ubundi mu rugo si twarishaga amafurusheti, ubundi si bibabirisha Mu kangahe yubana cyangwa tugiye? Akira mbaye uzajya ukoramo rimwe dukoze mu kazi. Think say they wise. Udakoramo. Rimwe naryo ryonyine turaba turi kuribara turekeraho se nyuma. Ndareba atahari, rekura hano, reba udahari. Ako zitunguruma ibiryo yabonye ibiryo bitoha. Abantu bane bagiye. Ariko ibi biryo biraryoshye. Ubwo mu cyaro gatwana ngenda ni ikintu kugira ngo baze. Mwese mbabwire, sister afite umukozi umeze gutya. Nange sinzi. Mu cyaro uzi ko ntabwo tutangira. Yego mbaye kanze mbaye. It was at this moment that he knew. He fucked up. Twabonye ibyo tuvunitse none bari kuza. Sana harekera rimwe bwageze. Nawe tubiriye gatanu. Nagwe nako ni kanini. Karo, nta kibazo, ubugome burishyura. Tujye kuca inyuma. Murakoze. Babareka Karo. Tuzahurira mu ijuru. Mugenda ngo muri kutumanga. Tuzahurira mu ijuru. Mugenda mutubwira ku Aho se sister, hano nsigaye ndya ibyana bimagaje hejuru hano hari. Ariko nawe kujya bimwe muri ntabwo sana harekera uzi ko rimwe Nawe ugenda cyane. Biryoshye. Nta muntu umpamagarira icyayi. Igikombe kinini. Ma inka data turashize none kandi ibyari imikino biravamo ibindi nta bwoba ufite. He dey smoke igbo. This man. Especially boys our mumu don do. Karakayi sister aba turashize noneho turakongotse umva nuza murebe bya biryo babimaze. Habaye iki Karo? Ni wowe ubiriye nawe, ni wowe ubiriye. Ni wowe ubiriye nawe, nawe ubiriye. Ibiryo dusigaye. Ibiryo ntabwo nahaze n'icyayi ntabwo kimahagije, ngiye shaka ibiryo. Karo ni wowe ubiriye. Mugiye. Cyatubwire. Ibyo bikorere n'akadodo. Ni wowe ubiriye. Bana yanjye. Isahani yisize yuzuye none. None mutagiye no kumbeshyira kweri. Ni wowe gusiga isahani yuzuye ibiryo ukagaruka nta n'ikintu usangaho nawe akiri urusenda. Ngaho ikombe. Igikombe se ibiryo byiza wabimazeho gusiga urusenda. Ubundi byari biryoshye. Wowe nawe ntukavuge. Batubwiye ngo mbe mwitonze tubanze njye kureba ko bigihari ko mbona. None se wabonye? Rero reka mubwire nimba nanjye uretse Iki? Kanywe se nkanura muri se nkanu muri se nkanu mujye kubwirindazi. None se ibi biryo byo ni binayibahamura bimura ndabiruka ubwo nabiye. Ntabyo wariye kubera igikombe wakwiye kwemera kugura amazi. Ntabyo nariye. Reka nshake nimero za. None se 7 8 9 10. Ugiye kumuhamagaza se ikiganza? Nimero mbwiye zibaho. Ugiye Zibaho nyine zifite. Urabona atari Bose satani. we mufata ibiryo byose Ndebera noneho ndagapfa iki gihe. Isa yisani. Uretse neretse nidusubira mu rugo ngenza. Imana.